Nyagasani Yesu nabane nahamwe nawe kandi n'umwami amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Mariko abikuzo nyagasani muri icyo gihe Yesu ngo amari kugera ku nkombe yo hakurya ari mu bwato kivunge cy'abantu kimuhombokaho amusangaho yarara ahagaze ku nkombe y'inyanja ngo rero haza umwe mu batware bisengera kitwa Yayiro abonye Yesu apfukama imbere ye amutakambira akomeje ati umukobwa wanjye yarembye cyane gwe n'umuramburiho ibiganza kire abeho Yesu ajyana nawe na cya kivunge cy'abantu kiramukurikira kimubyiganaho Guruha hakaba umugore wari urwaye indwara yo kuva amaraso ayimaranye imyaka 12 yari yarahababariye cyane kubera abavuzi benshi amarira ibintu bye byose ariko ntibyagira icyo bimumarira ahubwo akarushaho kumererwa nabi umugore rero yari yarumvise ibyo bavugaga kuri Yesu aturuka inyuma ye mu kivunge cy'abantu nuko akora ku myambaro ya Yesu yaribwiraga ati byibuza ninkora ku myambaro ye ndakira akikoraho isoko y'amarasira kama maze yumva mu mubiri wakize icyo yararwaye ako kanya Yesu yumva kubasha bumuvuyemo arahindukira baza ikivunge cy'abantu ati ninde ukoze ku myambaro yanjye bigishwa we baramubwira baturabona iki kivunge cy'abantu bakubyigana impande zose maze ukavuga ngo ninde unkozeho nuko areba impande zose ngo amenye uwakoze ibyo umugore rero wari uzi ibyamubayeho aza afite ubwoba kandi ahinda umushyitsi amupfukama imbere amubwiza ukuri kose Yesu aramubwira ati mwana wanjye kwemera kwawe kuragukijije genda amahoro kandi ukira indwara yawe mu gihe akivuga ibyo haza abantu bavuye kwa wa mutware w'isengero baramubwira bati umukobwa wamaze guca uraruhiriza iki kandi umwigisha Yesu aba yabyumvise abwira umutware w'isengero ati witinya upfa kwemera gusa nuko ntiyareka hagira undi umukurikira uretse Petero na Yakobo na Yohani murumuna wa Yakobo bageze mu rugo rw'umutware w'isengero Yesu asanga urusaku rw'abantu bariraga bacura imibirogo ngo yinjire arababwira urwo rusaku nayo marira n'ibyiki umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye nuko baramuseka maze guheza bose ajyana na se na nyina b'umwana n'abari kumwe nawe maze yinjira aho umwana yarari nuko fata umwana ukuboko aramubwira ati talita kumi bigasobanura ngo umukobwa ndabikubwiye haguruka ako kanya umukobwa arahaguruka atangira kugenda kuko yari afite imyaka 12 nuko ubwoba bwinshi burabataha bose abihanangiriza akomeje ngo ntihagire umuntu ubimenya maze arababwira ngo bamugaburire iyo ni ivanjiri ntagatifu Yesu Kristo nyagasani utanga ubuzima yabushubije uyu mugore wamaze imyaka 12 arwaye indwara yo kuva amaraso yabushubije uyu mwana w'imyaka 12 wari warangije gupfa
nawe arashaka kuguha ubuzima. Nagira ngo twongere dutekereze gatoya ubwo bubabare bw'umuntu uwo mugore maze imyaka 12 tubugira ubwacu. Utabasha kubushyikira, banza utekereze byonyine. Urwaye malariya, uri ku miti, kandi iyo ufashe imiti neza umenya itanarenze iminsi itatu, utarakira. Utekereze kuba wumva umeze. Utekereze ubwo bubabare ubufite. Tekereza ubwo wabare ufite iyo gripe isanzwe kurembeje. Vaho ngaho utekereze ububabare bw'umuntu uri mu bitaro, ari kuri serumu, ari ku mwuka, bagomba kumubaga se cyangwa yarabazwe. Umva ubwo bubabare. Tekereza ubwo bubabare bw'uwo murwayi ufite mu rugo cyangwa se bwawe wowe kuri iki gitambo cy'Ukaristiya. Ububabare wagize nyuma yo kumara umwaka ujya kwa muganga, ibiri gashira, itatu gashira, ine, kugeza ku myaka tutazi, ibitaro wazengurutse, abaganga wahuye nabo mu Rwanda ndetse no hanze, ariko na n'ubu ngubu ukaba ukibabara utarakira. Utangiye kwibaza niba uzakira, warihebye, bawe barakuvuyeho, bakurwazaga batangiye gucika intege, waragurishije ibyo wari utunze byose, ukaba usigaye ntakuhagaze, utegereje kwipfira gusa. Muri ubwo bubabare rero nyagasana dusanga aho ngaho ibyacu byose byashize, aho ngaho abaganga batangiye kunanirwa no kwiheba, aho ngaho abarwaza batangiye kuvuga bati yewe iyaba Imana yari mu ruhuye, rimwe na rimwe atari impuhwe bagufitiye ubwo ari ukuvuga bati ese namara gupfa tuzasigara dufite iki ko ibyo twari dufite byose byashize kubera we. Naho ngaho naho nyagasani agusanga. Si uburwayi bw'umubiri gusa, ni n'ubwa roho. Yesu yakunaniye, warwanye na imyaka myinshi ku buryo ugeze ku rwego rwo kuvuga ngo umenya ari uku nguku umeze, n'abandi bakaba babibona batyo. Naho nyagasani agusanga. Igikomere se ufite maranye imyaka myinshi cyane, warwanye nacyo ariko akantu gato kagusubiza inyuma, naho ngaho nyagasani agusanga. Ngira ngo turebe Yayiro umutware w'isengero waruhangayikiye umwana we, akana ke k'agakobwa k'imyaka 12 ngo kari karembye. Shiza akanya bati yewe wikwirwa urushya umwigisha, mwana arangije guca. Nagira ngo mumfashe dutekereza ubabyeyi barwaje abana bari kwa muganga, barwariye mu rugo se, bose badafite uburyo bwo kwivuza, badafite mituweli se, badafite ubundi bwishingizi, nabo ufite ariko babuze imiti ijyanye n'uburwayi bwabo. Batekereza abo ngabo, uvuga ati aka kana nyagasani yarampaye ndamubuze koko nawe aragiye, bumva agahinda ke. Naho ngaho rero nyagasani adusanga, ariko akadusaba ikintu kimwe, ngo akadusaba iki bavandi? Ukwemera. Ngo adusaba iki? Kwemera. Mu cyumweru gishize yari yakugarutseho
ku cyumweru gitana none azongera atubaze adushishikarize kugira ukwemera urumva ko muri iyi minsi rero arimo dusaba kugira ukwemera kwemera kudusubiza ubuzima kwemera gutuma tugira ubuzima hano ku isi ariko tuzi tukizera n'ubuzima buzaza ubuzima butambutse kure urupfu ubuzima Imana iduhera mu mwana wa Yesu Kristo tugarutse ku isomo rya mbere gitabo cy'ubuhanga twumvise ko Imana itaremye urupfu ngo ntiyashimishwa no kurimbura no kurimbuka kw'ibiriho Kubukiranye ku iki gitabo cyanditswe ahagana mu mwaka wa 50 mbere ya Yesu Kristo cyandikirwa ya Alexandria mu Misiri aho abahanga b'abayahudi bari bakomeye mu iyobokamana bamurikiwe na Roho Mutagatifu banditse iki gitabo bamurikiwe n'Imana bashaka gusubiza iki kibazo abantu bibazaga muri icyo gihe abantu bari bazaga batari ko se iyo umuntu ameze neza ahiriwe biba ari igihembo cy'Imana none si umuntu afite ibyago biba ari igihano abenshi batekerezaga ko iyo umuntu ameze neza afite ubuzima bwiza nta burwayi ku kazi bigenda afite urubyaro nuko Imana yamuhembye kuko ari mwiza abantu no bagatekereza bati buri iyo umuntu ahuye n'ingorana ahuye n'ibyago ni igihano cy'ibicumuro bye bamurikiwe na Roho Mutagatifu bamwe mu bahanga baravuga bati oya ntabwo ari byo none se yo uriya ko yari intungane kuki yahuye n'ingorane ko ari abantu beza bagira ibibazo hakaba n'abantu babi bagaragara nk'abahiriwe hano ku isi ese Imana nta busumba nta kurenganya yabi ikorera abantu anditse igitabo cy'ubuhanga rero ati oya wa kuba intungane nibwo buzima gushaka ubuhanga nibwo bwenge kubaha imana nibwo bwenge kuyikomeraho n'ukujijuka ati kubera ko imana siyo yaremye urupfu kandi niyo umuntu wayitunganiye hano ku isi agize ingorane ubuzima buba mumutegereje nibwo butangaje kubera ko cyane uri mu biganza by'imana Imana siyo yaremye urupfu ahubwo ishaka ko abantu babaho mu budashanguka bwa buzima bw'intungane niyo hano ku isi yagaragara nk'umunyabibazo cyangwa nk'umunyabyago ubuzima bwe buri mu biganza by'Imana yaremye ukudapfa n'ingorane ahura nazo nibaza ahura nabyo ni ishyari rya shitani ariko nyagasani ntabwo ashobora kumutererana nibyo twumvise ngo koko rero Imana yaremeye umuntu kudashanguka imurema ari ishusho ryayo bwite nyamara kubera ishyari rya Sekibi urupfu rwinjiye mu isi bityo rwigarurira abamuyoboka urwo rupfu rero niki gishobora kurudukiza ni ukwemera Yesu Kristo kumurangamira no kumukomeraho ibyo Pawulo yashatse kubyibutsa abanyakorenti twabyumvise mu isomo rya kabiri abwira ati gukomera kuri Yesu Kristo kumwemera kimwe mu bibigaragaza ni no kugira ubuntu ahangaha twibukiranye ko Paulo Mutagatifu yandikira abanyakorenti yari ari Efeze hashize imyaka mike rwose avuye muri iyo komunote y'Ikorenti yabayemo igihe kingana n'umwaka n'igice hagati y'umwaka wa 50 na 52 ariko amaze gutirimuka batangira kwitwara nabi bagaragaza ingeso zitari nziza bayoboka imihango ya gipagani bakora n'ibindi bibi byinshi batangira kujyana mu nkiko urwango hagati y'abavandimwe rugaragara ubusambanyi n'izindi ngeso mbi batangira kurangwaho no kwikunda yewe n'ibyisangira ritagatifu batangira kubica amazi batangira kuyoboka ibigirwamana mbese bibagirwa Yesu Kristo arababwira ati rero bavandimwe nkunda nimusigeho nimurangamira umwami wacu Yesu Kristo
mumukomereho, mureke gusenga ibigirwamana, mureke ubusambanyi, mureke ingeso mbi, mureke kwikunda. Ahubwo kwemera kwanyu kugaragazwe n'ubuntu mwifitemo, mugirira Imana, mugirana n'abavandimwe banyu. Ubukungahazwe muri byose, haba mu kwemera no mu kuvuga neza, mu bumenyi n'ishyaka muri byose ndetse no mu rukundo twabatoje, ni mukataze no muri yo ngabire yo kugira ubuntu. Kugira ubuntu muri iki gihe natwe turabikeneye. Muri isi abantu tuba dushaka kwirwanaho, kwirwanirira, buresa agashaka kubanya mwigendaho, bikaba bigeze aho umuntu ntashobora kumena ibiryo muri puberi, akabemena icyumweru, akabimena ukwezi, muturanye yicwa n'inzara. Yesu Kristo soko y'ubuzima arashaka kwifashisha ubuntu bwacu kugira ngo abavandimwe benshi bagire ubuzima. Nitugira ubuntu, hari abarwayi bazagira ubuzima. Ubuntu bwacu buzatuma uriya mubyeyi, uriya muvandimwe umaze imyaka 12 abona amafaranga yo kugura imiti. Nitugira ubuntu, bizatuma uriya mwana wari kuyahura mu buyobyabwenge bikamwica bikamuhitana abona minerivara akajya ku ishuri. Nitugira ubuntu, bizatuma wa muvandimwe wari kwicwa n'inzara abona ifunguro rimutunga. Kugira ubuntu, kugira ubuntu si ugutanga ibyasigaye gusa, ahubwo ni no kwigomwa ku byo dufite kugira ngo abavandimwe nabo bagire ubuzima. Ngo kandi byaranditswe ngo uwayoye byinshi ntacyo yarengejeho, n'uwayoye bike ntacyo yagize ate, ntacyo yabuzeho. Imwe na rimwe rero igihe turwana no kurunda ibintu, tukabirunda, ariko se bavandi, nagira mbabwire ko tutazabijyana. Simvuze ngo two gukora, simvuze ngo two kwizigamira, ariko uko tuzigama muri banki, tuzigame no mu ijuru. Uko dushora hano mu isi ni byiza, dushore no mu rukundo, bigaragazwa n'ubuntu tugira abavandimwe bacu, kugira ngo bari abana baryamye barembye bamaze imyaka myinshi babone ikivuza, kugira ngo bashonje babone icyo kurya. Ubuntu kandi si kubifatika gusa, ni n'ubuntu ku gihe. Hari abavandimwe bashobora kugira ubuzima turamutse tubahaye igihe cyacu ku buntu. Minota 30 yo kuganira nabo ishobora kubavura, isaha yo kubatega amatwi, minota 15 yo kubasabira ku buntu. Kandi tugenda tugwa ubwikunde ku buryo n'Imana tutakiha igihe ku buntu. Nza mu misa kubera ko hari icyo nshaka gusaba, njya gusenga kubera ko hari ikibazo kinkomereye. Guha Imana igihe ku buntu, guha abavandimwe igihe ku buntu, mugore wanjye, umugabo wanjye kumuha umwanya ku buntu, le temps gratuit, igihe cy'ubuntu, atari ubunebwe oya, ahubwo kubera urukundo. Tusabire n'abavandimwe ingabire yo kugira ubuntu. Ubuntu buturutse ku mutima, ubuntu buturutse ku kwemera. Yesu Kristo atanga ubuzima atabaze, atanga igihe cy'atabaze. Twamwumvise ngo yari aje kumubwira ati umukobwa wanjye ararwaye, yahise akomeza bahita bajyana. Ntabwo yigeze amubwira ati oya buretse nzaza ejo, oya, yahise atabara n'ingoga. Gutabara n'ingoga, tugaruke kuri uyu mugore. We yari amaze imyaka 12 arwaye, ariko amaze kumva ibyo bavugaga kuri Yesu, yiyemeza guca mu kivunge agashaka uburyo yamukoraho, atitaye ku maso y'abantu. Bwabyo gukora kuri Yesu byari biteye ibibazo byinshi. Ndavuga
nka bibiri cyangwa bitatu muri byo. Icya mbere yari umugore iyobokamana rya Kiyahudi byari bitangaje kuntu umuntu w'umugore yaza mu kivunge mu ruhame agashaka gukora ku muntu w'umugabo kandi w'umwigisha. Icya kabiri ngo yararwaye indwara yo kuva amaraso, bisobanuye ko mu myumvire y'icyo gihe yari umuntu w'umanye, kandi gukora kubuhumanya ugakora ku muntu nawe wabaga umuhumanyije. Ibyo byashoboraga no kumuviramo igihano cy'urupfu, ariko ibyo byose yabirenzeho ashaka inzira mu kivunge, gushaka inzira mu kivunge, arangije akora kuri Yesu maze arakira. Yesu Kristo atangira kwibaza ati bigenze bite kubasha bumvuyemo ngo wa mugore aragaruka apfukama imbere ya Yesu aho amariye gukira, none washobora guturuka imbere ya Yesu akamupfukamira. Kristo Yesu akuzwe atarakira, yagendaga yububa yihisha amugenda inyuma ashaka uburyo yamukora ku myenda. Ubu noneho yakize ashobora gupfukama imbere ya Yesu akamuramya. Gukira byagombye gutuma dupfukama imbere ya Yesu. Wegiye wamaze gukira, igiye wari umaze gukira, ibuka igiye watakambye ngo nyagasana gukize, ese waraje upfukama imbere ya Yesu ngo arangije? Uwo ni wa mugore nshaka kuvuga ngo abwira ngo apfukama imbere ya Yesu amubwiza iki? Amubwiza ukuri. Gupfukama imbere ya Yesu no kumubwiza ukuri biduha gukira, haba kuri roho ndetse no ku mubiri. Iyo dupfukama imbere ya Yesu tumubwira iki? Harya mu masengesho yacu nabwo hazamo ikinyoma, ukumva n'umuntu arabeshye mu isengesho. Singizwa nyagasani kubera ibyishimo wampaye, umutima uremereye kurusha toni. Ibyishimo ntabyo ufite, none se ubwo kubeshya Yesu ninde uzabwiza ukuri? Ngo jyewe buriya ngo iyo ngiye gusenga ngo ibintu byose bindemere mbisiga hanze, hanyuma iyo ubisize hanze Yesu muzanira iki? Kuvuga ngo iyo mumaze kuganira urongera ugasubirana imitwaro yawe, kutayizanye se wayisize hanze, uragira ngo bigende bite nyine? Kristo Yesu akuzwe. Rimwe na rimwe tugatekereza ko aribwo twasenze neza kuko nabi ibindi twabiretse. Rimwe na rimwe hakaba n'abashishikaza abandi gusenga batyo ngo nuza mu Kiliziya ngo ibyo byo kukaza ubyihorere ubisige hanze, hanyuma nubisiga hanze Yesu bizagende bite se? Ngo ibyo bibazo bifitanye n'umugabo wawe ibizana mu gushengerera, hanyuma uzabishyira nde? Kwa abandi uzajya kubibwira hari igihe bazakumvira ubusa. Uyu mugore atwigisha kuza tugapfukamira Yesu, twamara kumupfukamira tukamubwiza ukuri, tukamubwira ko turwaye, tukamubwira ko urugo rwacu rwamunzwe, tukamubwira ko akazi kacu kameze nabi, tukamubwira ko abana bacu babuze minerivare, tukamubwira ko ingeso mbi zatwokamye. Nitutabimubwira tuzabibwira nde? Niwe muhoza, niwe wenyine wo kwizerwa, n'udashobora kutuvamo, ahubwo aho kutuvamo aratuvura akatuvugurura, hanyuma tukishima. Uvani muri aha ngaha uyu munsi ubwize Yesu ukuri, mubwize ukuri udafite ubwoba, mubwize ukuri udashidikanya. Kuko yamaze kumva ukuri kwawe ntabwo avuga ngo genda niwe wabyiteye, awa si we wabona, waransuzuguye, wanze kunyumva, ntabwo ari uko Yesu ateye. Ahubwo aravuga ati mwana wanjye ukwemera kwawe kugize gute? Ukwemera kwawe kugize gute? Kuragukijije. Kubwiza Yesu ukuri kandi mukwemera, hanyuma kandi bikadusaba kudatinya abantu. Yayiro yari umutware w'isengero, yari umuntu ukomeye, ariko nawe ntitaye kuby'ikivunge, kuri icyo kivunge cyari aho. Ngo yakoze iki? Nawe yapfukamye imbere yande. Ikintu Yayiro n'uyu mugore bahuje gikomeye ni ukugira ukwemera no gupfukama imbere yande ya Yesu. Ko dupfukama imbere y'abantu, kuki tutagipfukama imbere ya Yesu? Bijya bitangaza nuko muri ino minsi gushyingirwa byabaye bihagaze, kubona nka misa yo gushyingirwa
n'abageni ubwabo banze gupfukama padira akabaye nabahendahenda ngo bapfukame wapi bati yandurize kanzu disi kanzu yanjye yarampenze ntabwo nge ntabwo nayanduza mama mia apfukame imbere ya Yesu utware w'isengero apfukame imbere ya Yesu nigiye cyo gupfukama no mu misa tujya tubibona usanga umuntu ntashaka gupfukamara nk'ikiriziya byiburi ifite ahantu ho gupfukamira umuntu napfukame mana yanjye we yewe tubabara ibyaha byacu kandi turinde umuriro w'iteka pe twongere dupfukame bavandi ibi bihe turimo tuzarokorwa no gupfukama tuzakizwa no gupfukama kwitotomba ntacyo bimara amakomantere n'amagambo hirya no hino ibiri byo nibitari byo bivangavanze ntacyo bikemura umuti ni ugupfukama tugatambikambira Yesu tukamubwiza ukuri tukamwereka ingorane zacu tukamwereka ibibazo by'igihe cyacu tukamwereka uburwayi bwacu n'ubw'abacu hanyuma kandi ngo yayiro ngo agira ate atakambira Yesu isengesho ryo gutakamba gutakamba ntabwo ari ukuvuga rimwe ngo none turangiza tuvuge ngo Imana yabyumvise hari ukuntu twashyize ikintu kimeze nk'ubunebwe mu gusenga ngo yerege Imana iba yabyumvise gutakamba yayiro yaratakambye siko byagenze se kandi gutakamba kwe kwaronze kwatumye umwana wakira yari yanapfuye bati wikwirirwa urucyo mwigisha ati wapi wambwira ndamuzi na nyuma y'urupfu atanga ubuzima uramugorera iki Yesu Kristo ati witinya rata wowe turi kumwe nakubonye bari yabyihorere witinya niryo jambo Yesu Kristo arimo akubwira wasanga mu muryango wawe barimo bakubwira batari kuragokera ikigiye wasengeye nawe erga Imana irafashwa ngwino ushakishirize na hariya Yesu Kristo ati witinya igiye wasabiye akazi erga muri iki gihe ugomba kugira uko ubigenza Yesu Kristo ati witinya ni Yesu Kristo bivuga iryo jambo muvandimwe Yesu Kristo ararikubwira ariko nawe agutuma kujya kuribwira abandi birashoka ko hari umuntu uzi uhangayitse uyu munsi uruhijwe n'ibibazo uremerewe n'ubuzima Yesu Kristo arakohereza kujya kumubwira ati muvandimwe Yesu Kristo yambwiye ngo witinya upfa kwemera gusa ni wemera urabona ibitangaza by'Imana dusabirane rero zongabire eshatu kwemera Yesu kumupfukamira kuvuga gusenga dushyizeho umwete no kudacibwa intege n'abantu ngo ingabire zingahe ya mbere ni ingabire eshatu ya mbere kwemera Yesu ya kabiri kumupfukamira ya gatatu kutemera gucibwa intege n'abantu kuvuga gukomera ngo nizingahe ya mbere kwemera Yesu ya kabiri kumupfukamira ya gatatu kudacibwa intege n'abantu nitumwemera tukamupfukamira ntiducike intege tugakomera zadukiza indwara zadukiza urupfu zaduhumuriza zakiza n'abacu azabana natwe kandi azatugira intumwa z'ubuzima n'ikitambo cy'Ukaristiya nagira ngo dusabire abantu bose bitangira ubuzima bw'abandi bwa buzima bwa roho bwa buzima bw'umubiri dushimire Imana kubaduha dushimire Imana imbaraga ibaha ariko tunabasabire gukomera kugira ngo barokore ubuzima n'ikitambo cy'Ukaristiya dusabirane natwe kwitangira ubuzima bw'abavandimwe bacu tugira icyo dukora kugira ngo abandi babone ubuzima
ese mfashe icyemezo cyo kugira icyo nigomwa kugira ngo umushonje abone ubuzima umurwayi akire se wakomeretse mfashe gukira igikomere cye uri mu ngeso mbi azivemo niki ngiye gukora uyu munsi niki ngiye gukora iki ngiye gukorera abarwayi abashonje bari muri gereza iki ngiye gukorera abageze mu zabukuru bihebye iki ngiye gukorera abari mu ngeso mbi iki ngiye gukora kugira ngo abana bari mu nda y'ababyeyi ubuzima bwabo burokoke kubera ko banyi n'abarimo batangiye imigambi yo gukuramo iyonda nimba ufite umugambi wo gukuramo inda Yesu Kristo arakubwira ngo urengere ubuzima iki ngiye gukora jambo ry'Imana niyobora intambwe zacu Roho Mutagatifu dukomeze mu kwemera aduhe gupfukama no guca bugufi dutakambira nyagasani adusubize ubuzima twabujijwe n'uburwayi bwawe bw'umubiri urwayi bwatewe n'amateka urwayi bwatewe n'icyaha nyagasani natwe aduhe imbaraga zo guha abandi ubuzima nibyo nyagasani soko y'ubuzima ubuzima araduha rwose bwawe bw'umubiri n'ubwa roho aduhera mu ijambo rye aduhera mu masakramentu aduhera mu buzima bwa buri munsi tubwakire maze amahoro ye arenze ikitwa ubwenge cyose asendere mu mitima n'ubitekerezo byacu muri Kristo Yesu nyagasani Yesu nabane namwe